mungo zitandukanye zo mu mujyi wa Kigali ku biro by'utugari ku makiyosike n'andi hakunze guhurira abantu benshi ni hamwe mu abaturage bakurikiranye inama y'igihugu y'umushyikirano bifashishije ibikoresho by'itumanaho bitandukanye birimo amateleviziyo n'amaradiyo by'aho batuye kuri bo ngo kuba babashije kwikurikiranira aho bari ni iby'agaciro kanini kubwo ubushobozi kuba tutabasha kujya aho bandi bagiye ariko twebwe tubirebera kuri televiziyo tukabyumvira kuri radio abanyarwanda bakunda igihugu tugomba kubana na bari mu mushyikirano tukabikurikirana neza ntabwo abanyarwanda twese twashobora kujya muri aho wabereye tuba dufite abayobozi baduhagarariye kandi dufitiye icyizere ariko natwe tugakurikira mu ngo zacu ibyo bavugira hariya mu by'ukuri buri muntu wese yakagombye kuba byumva mu by'ukuri ngewe ku giti cyane numva nahombye abaturage basanga kandi kuba barashyiriweho uburyo bwo kugira uruhare muri iyi nama bohereza ubutumwa bugufi kuri telefone zigendanwa ndetse bakanashyirirwaho umurongo wa telefone wo guhamagaraho ari ikimenyetso ku bitekerezo by'abaturage bifite agaciro gakomeye muri iyi nama mwatwe rubanda rugufiya tubasha kubona ibiba inzego zo hejuru zikadukorera ibintu byiza zikatuvugira aho tukatagera bikatugeraho tukabireba kuri mateleviziyo tukabyumva ku maradiyo tukumva ni byiza ushobora kwandika ngo ubutumwa bakabusoma mwumva ko nanjye hari mwumva ko bafite ijambo babonye ubutumwa bwanjye mwumva ko nanjye ndijana ku ijana mwiyumvamo fiyeri hakurikijwe uburyo buriho bwo kuba umuntu yatanga ibitekerezo bye nanjye ntihagire igitekerezo numva natambutsa nizeye ko hari uburyo buhari umuntu ari butambutsemo kuva inama y'igihugu y'umushyikirano yatangira kubaho umwaka w'2023 abaturage batandukanye bemeza ko imyanzuro n'ingamba byagiye bifatirwa mu nama nk'izi byagize uruhare rukomeye mu guteza imbere igihugu muri rusange no kuzamura imibereho y'umunyarwanda ndetse n'agaciro ke Solange Murerwa televiziyo y'u Rwanda i Kigali